Iri ni ijwi ry'ubuzima. Namwe murya cyangwa munywa mukore byose guhimbaza Imana. Ijwi ry'ubugingo. Namwe mwe mukiranutse nk'uko so mu ijuru akiranuka. N'ubwenge. Muri byose ubwenge nibwo ngenzi. Say yes for better life. Mwijuru icyubahiro cy'Imana kandi mu isi amahoro abe mu boyishimira. Muracyari kumwe nanjye yo wa mentor Dr. a man of God Francis Habumugisha. Tugiye kubana muri iki kiganiro ariko reka dusenge nk'ibisanzwe. Data wera uri mu ijuru, tubushimiye ko waremye umuntu ukamuha ishusho yawe. Wadukunze urukundo rutangaje. Uyu munsi ikiganiro gifite ibice bibiri. Tugiye kureba icyakorwa ngo amakimbirane mu miryango aveho, bityo ubuzima bwangirika bwo mu mutwe bw'urubyiruko bigabanuke. Tugira urubyiruko ruzima rugukunda kandi rugukorera, abasore n'inkumi bagushima kandi bagukorera. Kandi igice cya kabiri turareba uko twaruhuka mu mutwe dutembera i Burayi n'ahandi hatandukanye. Turebe byiza waremye. Ubane natwe mu kiganiro ni kubwa Yesu. Amen. Tugiye kubana muri iki kiganiro kiza kumara amasaha abiri nk'ibisanzwe. Isaha ya mbere tukari bwinjire muri ya nsanganyamatsiko mwabonye, ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe. Ngira ngo mwese mumaze iminsi mubona icyegeranyo RBC yakoze yerekana ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe. Wenda mbibukije gato uko ikibazo giteye kubashoboye kureba mu binyamakuru bitandukanye, amakuru yatambutse kuri Gute TV imvaho n'ahandi. Ubuyobozi bw'ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC bwatangaje ko urubyiruko ruri munsi y'imyaka 25 bone abayobozi bubu n'ejo hazaza nibo Rwanda rw'ejo batangaje ko rero ari rwo rwibasiwe n'ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe. Mu mutwe hadakora n'ubundi buzima ntabwo. Nta mu mutwe ntaho, nta buzima bwo mu mutwe n'ubundi ntabwo. Aho usanga hanini bishingiye ku makimbirane yo mu miryango. Bishingiye ku makimbirane yo mu miryango. So uyu munsi rero turibaza ngo hakorwa iki kugira ngo turwanye amakimbirane yo mu miryango, bityo bituma ubuzima bwo mu mutwe bwa rwa rubyiruko bw'abana busigasirwa. Dukeneye uruhare rwa buri wese kuri iyi ngingo. Dukeneye igitekerezo cya buri wese kuri iyi ngingo. Mbibutse n'indi ngingo twigeze kuvugaho dufite hano kuri Twitter, nayo turi bugarukeho. Twayivuzeho kenshi ariko turaza kongera tuyigarukeho uyu munsi. Ivuga ngo ni iki cyakorwa. Niyo twasubikiyeho ubushize muri Goodrich quiz. Leta, ababyeyi, urubyiruko bakora ikingenda zitateganijwe mu bangavu zigabanuke. Ngibyo ibintu biri tuza kwibandaho muri iki gice cya mbere. Hanyuma igice cya kabiri nk'uko mwabibonye turebe gute umuntu yatembera Europe, gute umuntu yatembera Uburayi. Kubifuza gutembera, kubakeneye amaviza muze kuba hafi, kuko mu biganiro by'ubwenge nicyo nticyakabuzemo mu byo tugomba kuganira kugira ngo murusheho kumenya byinshi. Twinjire mu kiganiro nyirizina. Ubushakashatsi bwakozwe n'iki kigo cy'ubuzima bwagaragaje ko amakimbirane yo mu ngo ashobora gutera ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe ku rubyiruko. Ikibazo kirabaza ngo ni ibihe bibazo bishobora gutera amakimbirane mu muryango? Ya makimbirane akazaviramo urubyiruko, abana kugira ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe. Ni ibihe bibazo ushobora kuba wirengagiza biri mu muryango wawe ariko bishobora kuviraho abana bawurera kuzagira ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe? Aho bajya ushobora umwana wanjye ni muzima, come on, ndi umuganga, maze iminsi nakira abana bahagarara bakitura hasi, maze iminsi nakira abana bagira ibibazo bakiri bato, wohereza mu ishuri ntafate bikanga completely. Uwo mwana agize ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe ariko ntubizi. Hari igihe atagira trauma ngo ubibone, hari igihe turasi ngo ubibone, ariko niba mukimbirana kenshi byamutera ikibazo. Ahubwo ni ibihe bibazo? Tuganire je namwe, mwohereze ubutumwa kuri iyo nimero 88834556. Ni ibihe bibazo ukeka ko byatera ubuzima bwo mu mutwe kwanjye, byatera amakimbirane mu rugo? Noneho ya makimbirane akaba yavaho ibibazo byakwangiza n'abana. Icyambere, iyo umugabo n'umugore bagiye gushakana haba hari impamvu, haba hari intego, haba hari vision. Iyo za ntego zitagezweho amakimbirane aratangira. Iyo ya mpamvu nyamukuru yajyanye umugore cyangwa umugabo atayibonye amakimbirane aratangira. Amakimbirane si ukuvuga, amakimbirane si ukurwana, ashobora no kuba bucece.
aha ntabwo tuvuze ko mu rugo haburamwe amakimbirane kuko ntabwo muri abamarayika muri abana, ariko se byibura iyo abonetse amakimbirane akemuka mu bwumvikane. Definisiyo y'amahoro nka ambasaderi w'amahoro ku isi, ntabwo amahoro ari ukutagira amakimbirane, ahubwo ni ugukemura amakimbirane mu mahoro. Ni iki rero umugabo yexpectinga ku mugore, ni iki umugore yexpectinga ku mugabo? Aho turaza no gutanga inama, ariko turabakira ku murongo wa telefone, turakira message, turakira WhatsApp, ariko tujyanemo kuri iyi ngingo. Ari nayo quiz tuza gukurikizaho nyuma yiyimazeho iminsi, iyi quiz tukazayigarukaho no ku munsi w'ejo. Iyo umugabo agiye gushaka umugore aba yexpecting iki? Dushobora kudahuza 100%, ariko byibura 60% abagabo baba bakurikiye kimwe, 60% abagore baba bakurikiye kimwe, bagatandukana kuri 40% isigaye. Mpere ku mugabo. Umugabo iyo ashatse umugore aba yexpectinga mama w'abana. Ugezeyo ntiwabyara kubera ibibazo by'ubuzima, kubera imiti itandukanye wakoresheje, kubera imiterere y'umubiri wawe na za hormones, cyangwa se ntibinaguturutse biturutse no ku mugabo, ariko madamu ntubyaye. Umugabo yexpectingaga abana akororoka. Ahasi micopa mu kabari ntabwo afiringa comfortable kuko yamaze gusinda, bamutuka ngo bamutuka byinshi bitandukanye, uri ingumba, ntubyara, uri mugabo nyabaki. Kandi umugabo yakexpectingaga, ariko ntibabonye umusaruro. Kabiri, umugabo usibye kuba yashakaga mama w'abana, ariko yashakaga no mu mararungu, yashakaga umufasha buzuzanya. Ugeze mu rugo ntibihuye, birasopana, arazana i ukazana u, kuko abagore barari nabo tuziranye inshuti zanjye avuga ati jewe ndasuzugura no muri quartier barabizi, none agasuzugura ukazanye no ku mugabo se, ati je ni wacu ntibavugaga, none subizanye no mu rugo. Kwa kuzuzanya umugabo ntago abibonye, yaje akurikiye. Kwa kubakana ntabyo abonye, wa munezero nta wabonye. Gatatu, umugabo yazanye umugore kugira ngo yishime, imibonano mpuzabitsina. None mugore ntubikozwe, ibyo bintu ntibikurimo, bikora ari kurangiza umuhango, gira ibyo ugira nurangiza unyoroze, nabwo bibaha sinzi ntibikurimo. Niko umubiri wawe umeze nk'inyenyeri cyazimye, wumva bitakurimo. Heko umugabo yaje expectinga umugore muzima, none wowe byaranze, nta bushake ugira, nubwo wabimuhisha ariko arabyumva iyo utari muri iyo mood. Kane, umugabo yexpectingaga wamufasha no kuzamura ubukungu bw'urugo. Wagize ni washatse akazi, washaka akazi kayo uhembwa ntamenya aho aciye, na mastire n'imisatsi nta kindi usagurira urugo. Ntushaka kwihangira imirimo muzatungwa n'amafaranga y'umugabo gusa. Ibi ku mugore wari we wese byateza amakimbirane. Icya gatanu, umugabo yumvaga yakugira wenyine, niriba nifukuriye, ni umuntu nizaniye, none aba ex ntabwo wabaretse. Uracyari muri za mvugo ngaho yaciye ntihacu urwango, uhura na ex ubuzima bugakomeza, nubwo atabagwaho, ariko sometimes umugore byagenze gutyo na behavior zirahinduka, icyubahiro ku mugabo kiragabanuka. Benshi mbere yo kujya gushaka ajya no gusezera kuri wa mu ex, ahubwo no ku munsi w'ubukwe ubuzima bukanakomeza nkaho nta cyahindutse. Nyamara umugabo yagutwe yumva agomba kukugira wenyine. Ndacyari kubishobora guteza amakimbirane mu muryango, bigatuma abana bagira ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe. Madamu, wumvise uruhare rwawe, ubutekerezaho wahindura. Tugiye ku bagabo. Umugore ajya kugusanga mugabo yashakaga umuryango, kubw'imibereho, kubw'uburwayi, kubw'imiterere y'umubiri wawe ntushoboye gutera inda ngo abo bana baboneke. Nyamara umugore ni muzima,
aratangira kwibaza ukuntu ashobora kuzapfa atabyaye kandi imibiri ukora neza. Ibi nabivuze ku bagore mbivuga no ku bagabo, ariko mbivuga kubera ko n'igisubizo gihari cyo kubivura bari bafite intanga z'ibihuhwa zikamera neza, zo gukoresha technology yaba hano mu Rwanda yaba no hanze, hanyuma babandi ibibazo bitagendaga neza cyangwa se gutenda bitakwemera hakaba uburyo bahuza intanga, byaba hano mu gihugu yaba no hanze. Muraza kubona kuri scroll zitandukanye zinyura kuri ekra zanyu aho twabazaniye ikigo gikorera i Burayi gishobora kujya kibahuza n'abaganga ku bafite ibyo bibazo bitandukanye. Scroll murazibona za Mega Global Link kufatanye n'ikindi kigo kiri hano mu Rwanda cyitwa Safe Travel and Tourism. Ntabwo ari ibyo gusa. Icya kabiri, umugore ye-expectingaga umugabo uzashobora gutunga urugo, uzahahira urugo, uzahaza kwifuza ko umugore we, kuko niko byanditse ngo kwifuza ko umugore kuzaba ku mugabo, nubwo ba mama nubwo abashiki cyacu zagaye bayaturusha, ariko umugabo yakaba ari umugabo ushobora no gukemura ibibazo byose by'urugo rwe. None ayikore yose urayanywera, none umugore arira nawe ukarira. Gatatu, umugore yumvaga azabona ibyishimo byuzuye. Nimvuga umunezero wuzuye ubyumve, Imana nuko yabiteguye, niyo mpamvu yaremye Adam ikamuha Eva, ntago yari wo kureba gusa. Tugaya cyane abakoresha by'ibintu bitagenewe bakajya kubana ari abagabo ari abakobwa, ngo umwe abaye husband undi abaye wife. Wa mugore ugiye kuba umugabo w'umugore mugenzi wawe, ibikoresho by'ubugabo urabifite, ibituma uba umugabo urabifite. Wa mugabo ugiye kuba umugore w'umugabo mugenzi wawe, ufite ibikoresho by'abagore bya kigore bituma uba umugore. Umugore rero yagusanze wa mugabo we ye-expecting umunezero wuzuye, yarifashe mu bukobwa bwe bwose ashaka umugabo ngo nawe ivike abandi bamurushije. Hari nibyo wenda ya testinze akiri umukobwa, ariko arashaka umugabo urenze ibyo byose. Ageze mu rugo ruwa mugusha utabikozwa, ni rimwe mu cyumweru, ni rimwe mu kwezi, ni ukudondaho nko kukagwa hariya. Ngicyo igishobora gutera amakimbirane. Umugore ahora arwaye umutwe, ahora arwaye umugongo n'ibindi bibazo bitandukanye. Ikindi gishobora gutera amakimbirane ni ibigare. Hari igihe umugabo ahora mu bigare kandi iyo mugeze mu rugo ndi umugabo, ndi chef w'urugo, hari igihe bihinduka bikaba ngombwa ko mwumvikana mu kuzuzanya kugira ngo muhurize hamwe. Moteri itari mu modoka nigenda. Umugabo ni umutwe w'urugo, bagore mu bimenye munabyubaha, umugabo ni umutwe w'urugo. Umugore ni umutima w'urugo, bagabo mu bimenye umugore ni umutima w'urugo. None se urugo ruzabaho rutagira umutima? Urugo se rukabaho rutagira umutwe? None se ari umutwe n'umutima igikomeye niki? Byose biruzuzanya. Mu mutwe harimo ubwonko, mu mutima harimo mu mutima nyine. Mugomba kuzuzanya kandi mugakundana. Niki cyatumye umugore adakurwa ku birenge kugira ngo utazamukandagira, ntakurwe ku mutwe kugira ngo atazakurira, agakurwa mu rubavu kugira ngo muzubahane muzuzuzanye. Amakimbirane rero ashobora kuvuka biturutse ku kuba hari ibinavuze ku mugore bitagenze neza, hari ibinavuze ku mugabo bitagenze neza. Byose mbabwira ko ibisubizo bihari, ariyo mpamvu mwakihutiye kubikemura. Hari igihe muba mukeneye gutembera kugira ngo mwongere muhurire ahantu mwuzuzanye. Amahoteli Kigali arahari yubakiwe mwebwe, ntago ari abakerarugendo gusa. Mufate umwanya umwe mujye muri hoteli, mugabo mugore murare muri hoteli, mwicare muganire muri babiri mwicaye kuri barika akaguru ku kandi. Mufate umwanya musimbuke Burayi, mutembera ahantu henshi heza ho gutembera ibihugu byinshi bitandukanye. Ibi bigo murabibona biscrolling aho ngaho kubabonera amaviza ngo mujyeyo biroroshye. No guhamagara izo nimero mukatugana vuba cyane mukabona ibyangombwa mugatembera. Mvuyeyo nari tembe ibihugu birenga 9, so sanzwe njyayo, ariko nta hantu heza ujya ukaruhuka mu mutwe ukagaruka. Yewe ushobora kubona n'ibyo wahuza n'ibyo ukora hano, ushobora kuvana imari zitandukanye n'ibindi, ushobora kohereza y'abana kwiga n'ibindi bitandukanye. Ubuzima burahari. Ku barwayi, abagabo imbaraga zacitse, Mary Boost irahari kuri ekara yanyu.
ku bagore intege zabaye cyangwa bumva nabo hari bitagenda neza mu mubiri, ku bafite ibibazo byo kutabyara abagabo n'abagore, ibisubizo birahari, yaba hano mu Rwanda yaba ni Burayi. Ndavuga mu Rwanda ni Burayi kuko ikigo cy'i Burayi nicyo mpagarariye. Murumva ntago ndi bubabwire Asia, sindi bubabwire Canada, sindi bubabwire Amerika, aho mfite ibyangombwa byo kubohereza. Ibigo twasinyanye amasezerano biri i Burayi, yaba ibivura kuri ibyo bibazo bitandukanye twavuze, yaba iby'abanyeshuri banyu kwiga n'ibindi, yaba no gutembera mu karuka mutwe mugakata mukagaruka. So ndagira ngo uyu munsi musobanukirwe ko hari ibitera amakimbirane mu rugo bishobora guturuka ku mugabo, hari ibitera amakimbirane bishobora guturuka ku mugore, ariko ya makimbirane yamara kuba akangiza akafectinga ubuzima bw'abana. Babwira ku bijyanye n'ubuzima dusana twubaka dusubiranya, sinabura kubabwira Good Life Care, ikigo gitera inkunga iki kiganiro. Reka tuyamamarize tugaruke mu kanya, tugaruke tujya mu kiganiro, tugaruke twimbika, tugaruke nkomeza mbaganiriza kuri aya makimbirane n'uburyo byangiza ubuzima bw'abana. Turaje mu kanya. Ubuzima bufite agaciro karuta ka zahabu, byakumara iki gutunga amagana ukabura amagara mazima? Ikaze muri Good Life Care. Turasuzuma physical assessment, tukanavura indwara zitandukanye dukoresheje imashini zikangura ibice by'umubiri byasinziriye, fitness machines, imashini zisohora imyanda zigatwika ibinure na cholesterol bidakenewe, hydrotherapy operation machine, reflexology na massage bikangura imyakura bigafasha imitsi, amagufa n'ingingo, ndetse n'imirire myiza, food supplements and human health foods ku bana ndetse n'abakuru. Tubafitiye kandi aerobics, sauna, aromatherapy ndetse na relaxation massage. Duherereye mu mujyi wa Kigali rwagati muri Mateus House etage ya 3 inyuma yo kwa Makuza. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri 0788 30 27 cyangwa 0788 30 77 na 0788 30 54 Umunezero ku mutima no ku mubiri ku banyarwanda ndetse n'abanyamahanga mutugana. Delis Hotel tubafitiye amacumbi meza utasanga handi, bar, restaurant, tutibagiwe n'ihene yo mu muceri, sauna na massage, piscine nziza yakira abato n'abakuze, sare zakira inama, ubukwe ndetse n'ibindi birori. Tubafitiye n'ibibuga bya basket na volleyball. Delis Hotel duherereye ku Ruyenzi ugana kuri polisi, umanukira ku Kiliziya ni metero 15. Ukeneye ibindi bisobanuro reba nimero ziri kuri ekara yawe. Delis Hotel niyo nge nahisemo. Aya makimbirane rero aza mu ngo biturutse ku bagabo, biturutse ku bagore, yangiza abana ate? Ndaza kwakira ibitekerezo byanyu, ndasoma, ndaza kwakira telefone zanyu, yaba kubyo naba nibagiwe biteza amakimbirane n'ibisubizo byabyo mubona, yaba no mu buryo byangiza ubuzima bw'abana bwo mu mutwe. Banze nsombe comments narava kuri iki. Hari bagenzi bacu batwandikiye. Mwiriwe, ni Inosa dusenga Imana ndi Nyagatare. Ngiye mbona igitera amakimbirane ukutumvikana no kudafatanya, no kutumvikana no kudafatanya. Urakoze Inosa Nyagatare, waravuga ko abantu bumvikanye bakanafatanya byose byashira. Kumvikana no gufatanya. Uyu nawe yavuze ati mwiriwe neza, nitwa Belize. Urugero nk'umuntu tubana, urugero nk'ubu tubana 6 badahuje papa. Urugero nk'ubu nitwa Belize, urugero nk'ubu turi abana 6 badahuje papa. Mama nawe ntako ari, kwiga byaranze, twese bamwe birirwa mu muhanda, nuko nanjye mba numva ngiye gusara pe umutwe wa buri kanya, kandi nanjye ubu ndatwite mana byaranshanze ku myaka 18, ninjye mukuru. Twakora iki kugira ngo tubeho? Ntago amakimbirane yabura mu miryango. Belize, pole sana, ntago tubwiye aho muherereye, ariko pole sana kuba muri abana 6 badahuje umubyeyi,
kandi ntimurerwe uko bikwiriye, mama nawe ntabiteho, nawe ukaba utwite ku myaka 18, urumva ko ibibazo bigiye kwiyongera ku bindi. Byanze bikunze namwe murumva ko ari ikibazo gikomeye kitatuma aba bana bagira ubuzima buzira umuze. Ariko uze kongera utwandikire tubwira akarere uherereyemo, umurenge n'akagari, kugira ngo niba hari n'ubufasha cyangwa inama zimbitse twaguha dukomeze kukuba hafi, kuko ikiganiro ni hearing and hearing. So ikiganiro cya hearing program ni uburyo bwo gufasha, bwo gukiza, kugira ngo mugire ubuzima bwiza. Uyu nawe ati mumeze mute, nitwa John ndi Nyagatare mbateze yombi. Urakoze John Nyagatare, n'abandi muri ku murongo mukomeze mwandike, abahamagara muhamagare, ariko dushakira iki kibazo igisubizo. Ababyeyi rero bagiranye amakimbirane, ababyeyi bateranya amakofe, ababyeyi barasuzuguranye, ababyeyi ntibumvikanye kubera bya bindi byose twavuze bitandukanye, ariko hashobora kuzamo n'ubusinzi. Hanyuma birangiye bigize ingaruka ku bana. Bigenda biterera. Filime umwana kurabona niyo ubwonko imarika. Umwana buri gihe abona papa atashye yasinze akubita, arabona buri gihe mama yagiye mu bagabo abyara abana batandukanyije. Basurumva uyu nguyu n'abana 6 bavutse ku bagabo 6. Bivuze ngo abakuru nyina bamubonaga asambana abandi, uwo bahetse ababwiriza uri mu mugongo. Imfura ye yageze ikirenge muke, ubu nayo iratwite. Ubwo nawe ashobora kuzabyara abarenza, ariko yabitojwe n'umubyeyi. Aha turashaka ngo muri kiganiro duhana inama, duhana ibitekerezo, abari hafi yacu tubegere, tubagire inama, twe kurebera gusa ngo bikorwe. Niba bituma abana bangirika bakagira ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe, abari hasi y'imyaka 25 biga muri za primaire na za segonderi, tuzaramuramo bande? Ntibuke nibo basirikare b'ejo hazaza, nibo bapolisi, nibo baganga, nibo bayobozi, nibo barimo. Bazigisha iki barangiritse mu mutwe? Mvugaho gato ku buzima bwo mu mutwe. Iyo bavuze ngo umuntu afite ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe, tubyumve neza. 1, hari abagira agahinda gakabije. Aka gahinda gakabije gashobora gutuma usara cyangwa kakagutera na stroke. Ufite aka gahinda gakabije ntacyo wakwimarira, nta nicyo wamarira umuryango wawe. Ibyo ni ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe. Hari abagira depression, kwiheba. Hari abagira anxiety. Hari abagira stress iri hejuru. Hari abagira stroke, imitsi y'ubwonko ikaba yaturika. Hari abagira ibisazi nyabisazi bikerura ibibazo byo mu mutwe bakiruka. Hari abajunjama, hari abavuga nabi, hari abagira oxygene nke mu mutwe bakitura hasi. Hari abiga ubwonko bukaba butagifata. Hari abumva bagize ibibazo byinshi bagatangira kwiyahuza ibiyobyabwenge kuko ubuzima bwo mu mutwe bwangiritse, bakishora mu busambanyi, bakananirwa kwiga n'ibindi. Ibi ndagira ngo mbibutse ko RBC yamaze kwemeza ko bituruka ku makimbirane y'ababyeyi. Amakimbirane yo mu miryango rero, aho muri kubona bamwe bica abandi bakiyahura, ishobora kwangiza urubyiruko rwacu bigatuma rumererwa nabi. Umwanya n'uwanyu, umurongo nawe ufunguye, wa telefona, wakwandika ubutumwa. Hakorwa iki ngo amakimbirane mu muryango agabanuke, hanyuma bituma ubuzima bw'abana bumera neza, mu mutwe habe hazima? Niba ari cyo nyirabayazana, nacyo turashakira igisubizo. Ntabwo tugiye kureba ngo hakorwa iki kugira ngo ubuzima bwo mu mutwe bw'urubyiruko be ruzima. Twamaze kubona aho bituruka. None hakorwa iki ngo amakimbirane mu muryango agabanuke, hanyuma abana ubuzima bwabo bwo mu mutwe bube butaraga? Wa telefona, wakohereza message, wakwandika kuri WhatsApp, ukatubwira amazina, aho uherereye, ukaduha n'igitekerezo. Kubwawe wumva hakorwa iki? Umusanzu wawe urakenewe. Wirebera niba ushaka ko tuzigazira ibyo twagezeho. Wirebera niba havutse ikibazo nk'iki cy'ingutu. Ahubwo utanga umusanzu wawe, uhamagara, utanga igitekerezo, wandika ubutumwa. Hello, good rich hearing. Arahamagara ahita agenda, ariko nuhamagara tubwira amazina, tubwira aho uherereye, hanyuma utubwire n'icyakorwa. Nawe dukeneye umusanzu wawe.
hari uwanditse reka twita uyu. Hello Goodrich, amazina ninde kandi uherereye he? Herereye mu karere ka Nyagatare ndiko na John. Yego, watanga igitekerezo? Igitekerezo nari mfite. Yego. Ababyeyi benshi nyine usanga barataye abana babo. Wakongera ijwi? Ababyeyi usanga barataye abana babo. Yego. Ugasanga nyine abana bari kwandagara bataye n'amashuri. Ababyeyi batabana bo bakajya he? Ababyeyi baba baragiye he? Nyine hari igihe nabo baba batishoboye ugasanga nyine nabo bataye abana. Yego. Ariko nyine ugasanga nyine abana babirenganiyemo ku mpamvu z'ababyeyi. Ni ihe nama watanga ku babyeyi mu makimbirane bagira no gutabana kugira ngo ababyeyi niba baseriye bitume n'abana bagira ubuzima bwiza? Inama nabagira. Inama nabagira nyine ababyeyi no gushikama bagakorera abana babo kugira ngo bagire ibitekerezo byiza babe bana u Rwanda rw'ejo twifuza. Aho ni kubijyanye n'ubushobozi, kubijyanye n'amakimbirane, kuko ushobora gusanga n'abafite ubushobozi ariko bakagirana amakimbirane. Twabonye ko n'amakimbirane asenya akatera n'ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe. Aya makimbirane hari igihe aba adashingiye no ku bukene, kubijyanye no kugabanya amakimbirane cyangwa se waba warabonye ari biki bitera amakimbirane mu muryango, byo byakwirindwa bite? Ibitera amakimbirane mu muryango ni ubusinzi ku babyeyi, ibiyobyabwenge nk'ibyo. Yego. Murakoze, nitwa John Mereye Nyagatare. John Nyagatare, urakoze, ukomeze ukora ubuvugizi turebe ko amakimbirane mu miryango yashira n'ababyeyi bakamera neza. Imana iguhe umugisha. Asante sana. Harakoze cyane John Nyagatare. We nuko abyumva, nawe watubwira uko byumva, hanyuma tukubaka urwatubyaye. Hello Goodrich. Hello. Amazina ninde kandi uherereye he? Nitwe Tuyisenge Patrick merereye Gicumbi. Tuyisenge Patrick, ufite umuryango? Mfite umuryango ndubatse. Yego, wumvise ibibazo bihari mu babyeyi, amakimbirane, hanyuma bigatera abana ibibazo. Wowe ubona ari biki bitera amakimbirane mu miryango kandi byakwirindwa bite? Buri yaranje ndo umubyeyi nabyumvishe, ibyo bintu wakomojeho byose bifite ingirakamaro. Yego. Ariko turebye twese hamwe nk'abantu b'ababyeyi, ibyo ntabwo byagakwiye kwigwa tuvuga ngo tujye gushwana n'abagore. Yego. Twagakwiye gushyira hasi umupira. Yego. Twarangiza tukumvikana ku buryo n'abana bacu bakura bavuga ati reka natwe tuzubake ejo hacu hazaza. Yego. Ugasanga ari ibyo bintu birakwiye cyane, kuko usanga iyo umuntu umwe avuze ngo ahariye umugore we nanga ari we uyobora urugo, cyangwa ngo umugabo ari we ibibazo byose ubyipe naho. Yego. Usanga abana muri icyo gihe utari kubakamo ubuzima bw'ejo hazaza. Muri make umugabo n'umugore bashyire hamwe kugira ngo abana babone urugero rwiza. Wabikomojeho cyane nk'ukuntu biri bivuga ngo umugabo ni umutwe w'urugo. Yego. N'umugore akaba umutima w'urugo. Yego. Ntabwo twagakwiye kwirengagiza izo nshingano, n'ubundi twese ziratureba, twese twagakwiye kuzuzanya, ubundi ibintu bikagenda neza, ubundi tayari. Navuze byinshi bishobora gutera abagabo, byatuma haba amakimbirane ku bagabo n'abagore. Watubwira kimwe gikomeye ku ruhande rw'abagabo na kimwe gikomeye ku ruhande rw'abagore ubona byazamura amakimbirane kuruta ibindi? Kuri biriya navuze ndakeka kuri we bitanganya uburemere, ubona gifite uburemere cyane ari iki? Igiteye uburemere cyane ari ikihe? Igifite uburemere cyane ikikabije ni ugufata abantu ukabatoteza. Yego. Warangiza nubaha uburenganzira bukwiye, kandi ugasanga muri icyo gihe nyine bibaye. Urakoze cyane. Bye. Hello Goodrich. Amazina ninde kandi uherereye he? Wajya kuri ya televiziyo yawe? Hello Goodrich. Hello. Amazina ninde kandi uherereye he? Nitwa Betty. Betty, uherereye he? Merereye hano mu karere ka Karongi mu murenge wa Gishyita. Betty, nawe ufite umuryango, ufite umugabo, ufite abana?
wowe wabonye ari iki cyateza amakimbirane ni iki cyateza amakimbirane ni iki cyateza amakimbirane mu muryango kandi byakwirindwa bite kugira ngo bitume ubuzima bwo mu mutwe bw'abana bacu haba hazima? jya kure ya televiziyo ushyire telefone ku gutwi. ikindi mwibagiwe navuga ni ikihe? ikindi navuga mwibagiwe navuga nk'ikiganiro gike hagati y'abashakanye. ikiganiro gike hagati y'abashakanye kubera ko abantu baba bataganira yego bituma hari ibyo baba bagenda bakekana, umwe ugasanga afite nk'urwikekwe hagati y'undi, undi agasanga akeka undi, kandi ugasanga hari n'igihe n'ibyo amukeka hatari byo, wenda amukeka ko amuca inyuma cyangwa agakeka ko hari umutungo afite wenda atazi. ariko icyo kiganiro kubera bataganira ngo basase inzobe bashyire hasi basandaguze bamenye nyine gahunda z'urugo, bigatera amakimbirane. ibyo nabyo bigatera amakimbirane bikangiza n'abana. noneho rero no kuba ubwo iyo abantu baganiriye bituma wa mwana ashobora kumenya ideni mu rugo bafite, akamenya ikibazo bafite, mbese ku buryo wa mwana atashishikazwa no kuvuga ngo ndashaka ibi n'ibi kandi azi ko ubwo bushobozi batabufite, bashoye azi n'ibibazo biri mu rugo. yego, ubwo rero ikiganiro nacyo nkabona ari ingenzi cyane, ikiganiro hagati y'abagize umuryango bakamenya byose, ntibirarire ku bana, bakamenya ubuzima bwabo. urakoze cyane, Imana iguha umugisha, ni umusanzu nawe uduhaye. murakoze cyane namwe. yego so arakoze cyane. Betty hari Karongi avuze ko twagiye ikintu gikomeye kandi nibyo koko, ikiganiro mu muryango, ikiganiro bagasasa inzobe bakabwirana ntihagire uzana urwikekwe. Hello Goodrich, amazina ninde kandi uherereye he? Serafina, wajya kure ya televiziyo yawe ugashyira telefone ku gutwi. uherereye Serafina? Ni Kacyiru. Kacyiru, urubatse, ufite umuryango, ufite umugabo n'abana? Yego, wumvise ibibazo biteza amakimbirane mu muryango, nawe wumvise ari byo cyangwa hari icyo wakongeraho? Yego, iyo njye nakongeraho ikintu cya mbere ni ukwizerana. Yego. Ikindi cya kabiri ni ukubahana. Yego. abantu bakumva ko bari kumwe. Yego. Ikindi nshaka kubaza. Yego. Ko njye mfite umwana ukunda kukibagirwa cyane. Yego, afite imyaka ingahe? Afite 15. Ubwo njye nakora iki? Ko ikintu cyose akoze ntacyo njya gutekereza. Biriya bavuze by'amakimbirane y'imiryango bishobora gutera abana kwangirika no kwibagirwa, bishobora no kuza nta n'amakimbirane yabaye, umwana memoire ye ikagihanagurika burundu bitewe n'amavitamine abura supporting ubwonko na memoire. Inama nakugira kuri watangiye kugira ibibazo no kumuzana kwa muganga, tumukorera ibizame byose Kigali mu mujyi nyuma yo kwa Makuza, mukanyura na publicité yacu, wazira no kuri iyi nimero, so no kumuzana tukamupima, tukareba ikituma yibagirwa, tukareba ibibura mu bwonko, tukakwigisha uko wamugaburira, niba navurwa akavurwa, ubuzima bukongera bukagenda neza. Gusuzuma nanga gupima umubiri wose, kureba ni ibiki bibura mu mubiri byari bikenewe, ni ibiki byabaye byinshi bidakenewe, ibice by'umubiri bikorera kuri heritime. Navuga ko ari geno check up, wishyura 20,000 ugataha umenye umubiri wawe wose uko uhagaze. Nawe urakoze, nizere ko ejo muzaza tukabafasha. So hari n'undi wohereje ubutumwa yagize ati yego munyihanganire kavukire ni wa wundi bavutse ari 6 kuba papa 6 batandukanye. Munyihanganire kavukire ni mu karere ka Rulindo, ariko ubundi mu Mutara nari naragiye gukorayo kureba uko nabaho, ni naho bantereye inda. Ndi mu gace ka Nyagatare Kizirakombe, ni naho ncumbitse. Mama nawe yagiye za Musanze ari kumwe n'undi mugabo, niyo mpamagaye papa akuraho fone. Hari musaza wanjye ufite imyaka 10 ariko yabaye nka Marine pe, arambabaza cyane, ubwo nanjye ntariho, nuko murakoze.
so ngira ngo ibi mujye mwibuka ko n'amasengesho akora aba atubwiye bantu musenga Imana ishobora byose, mujye musengera abana nk'aba, musengera umuryango nk'uyu. Yemwe bana namwe murasabwa kugira kwizera, hari icyo Imana yakora byose bigahinduka. Uwari Marine uyu munsi ashobora guhinduka akavamo umuntu ukomeye. Uwari udafite icyerekezo, watewe inda atazi no yamuteje guhinduka bikagira icyerekezo, ubuzima bukagenda neza kurutaho. Topic dufite kuri Twitter twabashyiriyeho ubushize ivuga ngo uruhare rw'urubyiruko, uruhare rw'ababyeyi, uruhare rwa leta mu kugabanya inda zitateganijwe mu bangavu. Ngira ngo muze gukurikira turebe ibisubizo abantu batanze bitandukanye. Twitter nidukundira gufunguka, hanyuma tunarebe ngo izi nda mu bangavu zagabanuka zite kugira ngo ubuzima bugende neza. Gusa icyo twabwiriye watwaye iyo nda, ihangano yibyare, kandi inzego z'ubuyobozi zegere bazagufasha. Abandi mwige kwirinda, mwige kwifata, mwige kwiyubaha, kuko akenshi n'uyigutera ntumenye iyo yerekeje. Ikindi ngira inama kandi abasore ndetse n'abagabo ko muba mwangiza ubuzima bw'urwo rubyiruko, muba mwangiza ubuzima bw'abo bana. Umuteye inda ntabwo uzamushaka, uyiteye umwe, uyiteye babiri, uyiteye batatu, uba wicukurira urwobo nawe, kandi amahirwe yawe aba agenda agabanuka. Hello Goodrich. Ngira ngo isaa 4 ziruzuye, ari naho tugiye gusoreza ingingo ya mbere yari ijyanye n'ubuzima, ivuga ku bibazo by'ubuzima bwo mu mutwe, aho RBC yagaragaje ko urubyiruko ruri hasi y'imyaka 25 aribo benshi bafite ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe, biviraho ibibazo bitandukanye. Twarebaga rero ikibitera, kuko RBC yagaragaje ko bituruka ku makimbirane y'imiryango. Twarebaga ibitera amakimbirane mu miryango, twabibonye. Mu byirinde, tugire ubuzima bwiza buzira umuze, bitume n'urubyiruko rwacu rubaho neza. Hari uwumvi bakumva bitamureba, oya twese biratureba. Nudaharanira kubirwanya ngo nuko utaragira abana, nibaza bazasanga byarikubye gatanu. Ni inshingano zacu rero, ni inshingano z'abayobozi mu nzego z'ibanze, ni inshingano z'abayobozi mu madini, ni inshingano z'ababyeyi, ni inshingano z'urubyiruko. Ube muzima, fasha bagenzi bawe, ubereke umurongo bakabaye bafata, bagira ubuzima bwiza. Imiryango nimuganire, nibona hari imiryango zirara zishya, muyegere, mutari ibi mukora zikarara zishya byangiza abana, bituma abana bamera nabi, bitera ibibazo byo mu mutwe ku bana. Hello Goodrich. Amazina ninde kandi uherereye he? Ndi muri Rwamagana Gatare. Rwamagana hehe? Nyakariro. Nyakariro Gatare. Amazina witwa nde? Muhozi Makiri. Ikiganiro wagikurikiye? Nawe urubatse, ufite umuryango cyangwa uru rubyiruko? Mfite umuryango. Yego, ni iki wavuga cyangwa ni ihe nama watanga kuri ariya makimbirane wabonye ndetse n'uburyo yakwirindwa? Shyira telefone ku gutwi, jya kure ya televiziyo yawe. Nyine nashatse umugabo. Nuko rero mfite abana batatu, mfite umwana ariko nyine utameze neza. Afite imyaka ingahe? 13. Mu rugo hajyaga haba amakimbirane hagati yawe n'umugabo? Ni menshi. Umwana ubona ameze atafite ibihe bimenyetso? Gatange n'umugabo nyine maze umwaka na. Umwana ubona afite ibihe bimenyetso, arwaye ate? Afatwa ate? Umwana wanjye nyine akunda kwibagirwa mu buzima. Ubona nyine akunda kwibagirwa. Ese nyine ubona sinzi ko nameze. Urakoze, turaje tukugira inama. So reka ngira inama abafite kambanze nsoma ubutumwa. Nitwa Faustin Mukareka Musanze. Inama natanga abagize umuryango kwiga gusabana imbabazi. Urakoze cyane Faustin Musanze. Ku bantu bose rero mufite abana bagize ibibazo biturutse ku makimbirane y'ababyeyi, inama ya mbere, muhagarika amakimbirane bidakomeza ku affecting abana, kuko muri kwiyicira abana. Inama ya kabiri, abo bana batangiye kwangirika ni mu bavuze, kuko azatangira yibagirwa, atangire yitura hasi, atangire oxygen itagira neza mu bwonko,
atangire yangirika, umwana azave ishkuho yishora mu biyobyabwenge n'ibindi bibazo bitandukanye bitangirireho. Twabagira inama yo kuvuza abo bana, bongere bagire ubuzima bwiza, mu mutwe hongere habe hazima, ubuzima bwongere bube ubuzima butaraga, byose bigende neza. Reka tunyarukire muri Gute Life Care, aho bazabafasha mu kuvura abo bana, aho bazafasha kuvura abagore banyu kugira ngo amakimbirane agabanuke, bongere bahize inshingano z'urugo, bazabafasha kuvura abagabo banyu, ubuzima bugende neza. Bibutse ko n'indwara zidakira zishobora gutera amakimbirane, ugasanga umugabo yarwaye diabete, amafaranga yose ashirira kwa muganga, umugore yarwaye umuvuduko w'amaraso, buri gihe bari kwa muganga aho yakareza abana agakora n'inshingano, kugeza ubwo umugabo avuga atari ko uyu nashatse we ntuguhora kwa muganga. Kwivuza ugakira rero byagabanya amakimbirane yo mu ngo. Nicyo twababwiriye ko kwivuza ari ingenzi. Yaba abana mwabavuza, yamwe mwakwivuza mukabataraga, ibiganiro hagati y'umuryango bikaba ingenzi, byose bizagenda neza. Reka dusimbukire muri Gute Life Care, aho bashaka kubafasha ku buzima bwanyu butameze neza. Muharebe, mufate nimero zaho, muze muhure n'abaganga b'inzobere babakurikirane, ubuzima bugende neza, ke byose birashoboka. Turagaruka mu kanya tujya mu gice cya kabiri kijyanye ni gute watembera uburayi. Wafite abana bashaka kujya kwiga iburayi, waba ukeneye kujya kwigayo bachelor's degree, masters, PhD, waba ukeneye kujya kwivuzayo, waba ukeneye kujya gutemberayo n'umuryango wawe, byose nicyo kiganiro tugiye kugarukaho mu kanya mu biganiro by'ubwenge. Ndetse nk'uko twabijije ko tuyatugora na package tukabajyana gutemberayo. Twe twababwiye Dubai, twe twababwiye muri Israel kujya kureba ibitangaza naho byaberaga, umusozi Sinai aho nasuye igihe kinini. Ubu noneho twagiye ni Burayi, mu bihugu ibyari byo byose, yaba mu France, yaba mu Budage, yaba mu Bubiligi, yaba Finland, yaba Netherland, yaba Germany, yaba za Denmark. Ibyo bihugu byose mwumva mubona ku ikarita sinzozi. Niba utaranurira indege biroroshye, niba udafite passport ujya kuyishakana uburenganzira bwawe. Ubundi mu kanya mu kiganiro tugiye kureba gute noneho twatembera ibyo bihugu, gute abana bakwiga muri ibyo bihugu, gute twakwivuza igihe twarwaye. Ni mu kiganiro tugiye gukurikizaho. Turaje mu kanya. Ubuzima bufite agaciro karuta ka zahabu. Byakumarira iki gutunga magana ukabura amagara mazima? Ikaze muri Gute Life Care. Turasuzuma physical assessment, tukanavura indwara zitandukanye dukoresheje imashini zikangura ibice by'umubiri byasinziriye, fitness machines, imashini zisohora imyanda zigatwika ibinure na cholesterol bidakenewe, hydrotherapy operation machine, reflexology na massage bikangura imyakura bigafasha imitsi, amagufa n'ingingo, ndetse n'imirire myiza, food supplements and human health foods ku bana ndetse n'abakuru. Tubafitiye kandi aerobics, sauna, aromatherapy ndetse na relaxation massage. Duherereye mu mujyi wa Kigali rwagati muri Mateus House etage ya 3 inyuma yo kwa Makuza. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri 0788 30 27 cyangwa 0788 30 77 94 na 0788 30 04 56.